tujye kureba icyigisho kivuga ibyerekeranye n'aho isi igeze igera ku iherezo ryayo. Kandi mu iki cyigisho ndi bubabwire ibyerekeranye n'inyamaswa enye ziteye ubwoba. Ndi bunababwire hari bice bitatu ngiye kugerageza guhuza byanditse muri Bibiliya. Birabasaba ko ubwenge bwanyu namwe muba buzamutse ngo mwumve ibyo bice bitatu bihurira. Dore ko nababwiye yuko ikintu kitarasohora cyitwa ubuhanuzi, iyo kirimo gisohora bakita ibyaduka, iyo kirangije gusohora cyitwa amateka. Ibi tugiye kureba ni amateka y'ibyabaye amwe, ariko ibindi ni ubuhanuzi bw'ibitaraba dutegereje ko bizasohora. Iyo turebye mu gitabo cy'umuhanuzi Danieli tuhasanga iki? Mu gice cya kabiri no mu gice cya karindwi no mu cya munani tuhasanga ibintu bivuga ikintu kimwe. Ariko mu gice cya kabiri tuhabona inzozi umwami Nebukadinezari yarose. Izo nzozi ni Imana yamuteye kuzirota. Ikindi yamuteye nuko yamuteye kuzibagirwa. Ikindi yamuteye nuko yamushyizemo umutima wo kutazaryama ngo arye bigere mu nda ataramenya icyo zivuga. Umutima we warahangayitse cyane, nuko ahamagara abanyabwenge aravuga tumva, murambwira inzozi narose icyo ni kimwe, muri bumbwire n'icyo zisobanuye. Kandi umuntu utari buze gukora icyabwenge ari butemagurwe n'urugo rwe ruzahinduka icyavu. Maze abanyabwenge baramubwira bati, databuja umwami, ibyo bintu tubaza birakomeye, nta muntu wo ku isi wigeze abibaza abantu. Cyakora wowe uratubwira inzozi warose, natwe turakoresha ubwenge bwacu turakubwira icyo izo nzozi zigenza gute zisobanura. Nuko Nebukadinezari arababwira ati, impamvu muvuga butyo nayimenye nuko mwabonye ko nazibagiwe. Nuko nimumbwire inzozi narose, mumbwire n'icyo zisobanuye, muzahinduka abatware mu gihugu kandi ingo zanyu zizashyirwa hejuru. Ariko nimutazimbwira muzatemagurwa, ingo zanyu nazo zizahindurwa nk'ibyavu. Mwitangi muri Danieli igice cya kabiri, reka mwumve uko izo nzozi zari zimeze. Tuze duhuze n'igice cya karindwi, turanahuza n'igice cya munani, twumve icyo izo nzozi zavugaga. Muri Danieli igice cya kabiri, mu mwaka wa kabiri umwami Nebukadinezari akiri ku ngoma yarose inzozi, nuko hagarika umutima ntiyarushya agoheka. Umwami aherako ategeka ko bahamagara abakonikoni n'abapfumu n'abashitsi n'abakarudaya ngo baze kubwira umwami ibyo yarose. Nuko baza bitabye umwami. Umwami arababwira ati, narose inzozi, umutima wanjye uhagarikwa no gushaka kumenya icyo zisobanuye, none nimumbwira icyo zisobanuye. Ariko abo banyabwenge bamushubije ku murongo wa kane w'icyo gice cya kabiri ngo, nyagasani uhoraho iteka ryose, rotorera abagaragu bawe inzozi warose, natwe turakubwira impamvu zazo. Nuko umwami asubiza abakarudaya ati, sinkurwa ku ijambo, kandi ngo zanyu zizahindurwa nk'ibyavu. Ariko nimumbwira izo nzozi, nzabagororera mbaye impano zikomeye n'icyubahiro cyinshi. Nuko ngaho nimumbwira izo nzozi nuko zisobanurwa. Nuko abakarudaya basubiza imbere y'umwami icyarimwe bati, nta muntu n'umwe wo mu isi wabasha kumenyesha umwami iryo jambo, kuko nta mwami cyangwa umutware cyangwa umutegeka wigeze gusobanuza umukonikoni wese cyangwa umupfumu cyangwa umukarudaya wese bene iryo jambo. Kandi nta wundi wabasha kwerekana icyo umwami yabajije keretse Imana zitabana n'abafite umubiri. Ayo magambo ni y'abanyabwenge bashubije Nebukadinezari, baramubwira bati, cyakora uri buturotorere ibyo warose, maze natwe tukubwire ibyo warose bisobanura. Igihe rero bavugaga yuko bagiye gupfa, bagiye guhamagara uwo bita Danieli, nawe wari umwe mu banyabwenge, ngo yumve iteka uwitwa umunyabwenge wese yaciriweho. Nuko Danieli afata igihe cyo gusenga no kwinginga Imana ngo imusobanurire inzozi umwami Nebukadinezari yari yarose. Kandi icyo yari yarose cyari iki? Cyari igishushanyo giteye ubwoba kigizwe n'ubutare bune butandukanye. Icyo rero ubwo buhanuzi bwavugaga ni iki? Igihe Danieli yari amaze gusenga, Imana imaze kumusobanurira inzozi umwami yarose, yaraje abwira umwami atumva, mwami, inzozi warose n'ibyo bisobanura ngibi. Umutwe w'izahabu wabonye uvuga ubwami bwawe bw'i Babuloni, kandi igituza n'amaboko by'ifeza wabonye bivuga ubwami bwa kabiri buzayobora isi busimbuye ubwawe, nubwo bahita ubw'Abamedi n'Abaperesi. Inda n'ibibero by'umuringa wabonye bivuga ubwami bwa gatatu buzayobora isi bwari ubw'Abagiriki. Kandi amaguru y'ibyuma wabonye avuga ubwami buzayobora isi ku nshuro ya kane bwitwa ubw'Abaroma.
ibyo bintu Nebukadinezari yarose bifitaho bihuriye n'izindi nzozi nanone uwo bita Daniyeli yarose mu gice cya karindwi cya Daniyeli, aho yabonye nawe inyamaswa enye zidasangiye ubwoko ziva mu nyanja. Igihe imiyaga yo mu ijuru yari ihuye mu nyanja, havuyemo inyamaswa enye zidasangiye ubwoko, kandi ya mbere yasaga n'intare ifite amababa nk'ay'igisiga. Nuko Daniyeli ayihanga amaso kugeza igihe amababa yayishikurijweho igahagarara ku isi imeze nk'umuntu yemye. Iyo nyamaswa yakurikiwe n'indi nyamaswa ya kabiri yitwa idubu, yari itambitse imbavu eshatu mu mikaka yayo. Barayibwira bati byuka uconshamere inyama nyinshi. Inyamaswa ya gatatu yasaga n'ingwe, kandi iyo nyamaswa yari ifite nayo amababa nk'ay'igisiga, ariko kandi yari ifite imitwe ine. Inyamaswa ya kane yari inyamaswa itagira ibara, itagira n'izina, icyakora yari ifite amahembe cumi, kandi yari ifite imikaka y'ibyuma. Yasiribangaga ibintu ikabimenagura, ibisigaye ikabisiribangisha amajanja yayo. Yari itandukanye n'izindi nyamaswa zose zayibanjirije, kandi iyo nyamaswa mu mahembe cumi yayo hamezemo irindi ritoya. Reka mwumve icyo byavugaga muri 538, ari naho ingoma y'i Babuloni yahangutse. Harimo hayobora umwami nyine bita Belushazari w'i Babuloni, kuwo bita umwuzukuru wa Nebukadinezari. Igihe rero ingoma yari irimo iyobora kandi ishyushye, icyo kiganza cyandikaga amagambo yari yanditse mu Kinyaramaya, yaravugaga ngo meni meni tekeni ufarisine, byavugaga Imana ibazima imyaka ubaze ku ngoma, isanga igomba kuyishyiraho iherezo, kuko wapimwa ukagenza ute, ukagaragara kudashyitse. Amagambo yasomwe Daniyeli akayasobanura, yayasobanuye ngo ingabo z'uwo bita Kuro n'uwo bita Dariyo zihagaze mu iyo nzu. Ingoma y'i Babuloni yari ihangutse, kandi hari hatangiye ingoma yabo bita Abamedi n'Abaperesi. Reka mbabwire ikintu gitangaje. Daniyeli Nebukadinezari maze kurota igishushanyo kigizwe n'ubutare bune, bakamusobanura yuko umutwe we umutwe ugereranya ubwami bwe, ariko kandi ko buzasimburwa n'ubundi bwami kugira ngo abihakane. Mu gice cya gatatu yakoze igishushanyo gisa n'icyo yarose, ariko cyo ntabwo yagihaye ubutare bune, ahubwo cyose yagihinduye izahabu. Burya ngo yaravuze ngo ingoma yanjye izahoraho by'iteka, mwabivuze mubibonye nabi. Nguwo umutwe w'izahabu, igituza n'amaboko by'ifeza, inda n'ibibero by'umuringa, amaguru y'ibyuma, ibirenge by'ibyuma bivanze n'ibumba. Reka rero murebe inyamaswa enye, hari yasaga ni muri iyo nyanja havamo inyamaswa enye zidasangiye ubwoko. Inyamaswa ya mbere yasaga n'ingwe n'intare. Izo nyamaswa ni nuko arenye nibo bami bane bazaduka mu isi. Wa mutwe w'izahabu wabonye muri Daniyeli igice cya kabiri 38, Daniyeli atangiye gusobanurira Nebukadinezari, yaramubwiye ku murongo wa 38 ngo wa mutwe w'izahabu wabonye uvuga ubwami bw'i Babuloni ubwamuhagarariye. Kandi nanone muri Daniyeli igice cya kane umurongo wa kane, mu nyamaswa Daniyeli yarose yarabwiye ngo iya mbere asaga n'intare ifite amababa nk'ay'ikizu, nkomeza kwitegereza kugeza hayo mababa ayishikurijweho igahagarikwa ku isi, ihagarika amaguru yemye nk'umuntu, kandi ihabwa umutima nk'uw'umuntu. Umutwe w'izahabu ndetse n'inyamaswa ya mbere mu nyamaswa enye byose bivuga ubwami bumwe bw'i Babuloni bwatangiye kuyobora isi muri 605 bukageza muri 539, maze ingoma y'igihangange y'i Babuloni igahanguka, Abamedi n'Abaperesi bakicara ku ntebe. Byagenze bite rero? Ku itariki eshatu z'ukwakira muri 539, igihe Belushazari n'abo yari yatumiye bari mu birori, barimo banezerwa banywesha ibikombe sekuru yanyazi Babuloni, yanyazi Yerusalemu, babonye icyo kiganza cyubatse, kandi Babuloni yari yubatse kuriya, ikorotiriye yose inyurwamo n'umugezi bita Ufurati. Uwo mugezi niwo bita Kuro na Dariyo bayobeje, maze aho amazi yanyuraga barahanyura. Igihe abandi bari mu birori basinze, ingabo za Kuro na Dariyo zageze mu iyo nzu, kandi ayo magambo Daniyeli yayasobanuye ku itariki eshatu z'ukwakira muri 539, uwo bita Kuro ahagaze aho. Reka mwumve uko byagenze, ngo izi ngabo za Kuro zigiye gutikiza ubwami bwabo bita Babuloni. Umutwe wiza inyamaswa ya mbere y'intare ifite amabanka y'ikizu, kandi amabanka yishukuzwaho ivuga ubwami bwa mbere bw'ikwisi bw'i Babuloni.
ariko ku murongo wa 39 w'igice cya kabiri uwo bita Daniel yabwiye Nebukadinezar atumva nubwo ugereranywa n'izahabu rikaba ribuye ry'igiciro cyinshi uzakurikirwa n'ubundi bwami budahwanyije n'ubwawe gukomera ubwo bwami nubwo bitubwa abamedi n'abaperesi buhagarariwe n'igituza n'amaboko by'ifeza ukuboko kumwe kuvuga abamedi ukwa kabiri kukavuga abaperesi ariko reka twumve icyo bavuze mu gice cya karindwi ku ngoma yabo bita abamedi n'abaperesi baravuze mu gice cya karindwi ngo Daniel igice cya karindwi mu 5 ndongera mbona indi nyamaswa ya kabiri isa n'idubu yegutse uruhande rumwe kandi yari itambitse imvaveshatu mu mikaka yayo barayibwira bati byukuconcomera inyama nyinshi abamedi n'abaperesi banditse ahantu hatatu muri bibiliya muri Daniel igice cya kabiri aho bagereranywa n'igituza n'amaboko by'ifeza aho kuboko kumwe kuvuga abamedi kwa kabiri kukavuga abaperesi kandi banditse muri Daniel igice cya karindwi aho bavuga inyamaswa ya kabiri yegutse uruhande rumwe y'idubu uruhande rumwe ruvuga abamedi ari narwo rwego abaperesi ari narwo rwegutse uruhande rundi rukavuga abamedi ari rwo rutegutse impamvu uruhande rw'abaperesi ari rwo rwegutse nuko umwami bita kuri yakomokaga mu baperesi ariko umugaba w'ingabo bita Dario yakomokaga mu bamedi igihe kuro yaramaze gupfa Dario ni waje kwicara ku ntebe arayobora Dario nawe yaje gupfa simburwa n'uwo bita Hasuwerusi mu gihe cyabo bita ba Esteri murabizi ko mari mu bunyage no mu bata bwa Medi n'abaperesi ariko Hasuwerusi nawe yaje gupfa asimburwa n'uwo bita Ritazerusi ku ngoma y'uwo bita Ritazerusi nibwo abisirayeli bari baranyezwe barajyanye mu bubata baje gusubira iwabo itegeko ritanzwe n'uwo bita Ritazerusi w'umumedi n'umuperesi igituza n'amaboko by'ifeza n'inyamaswa ya kabiri yitwa idubu yegutse uruhande rumwe bivuga ikintu kimwe bivuga ingoma yabo bita abamedi n'abaperesi kwegu ku uruhande rumwe ruvuga abamedi urwa kabiri rukavuga abaperesi ukuboko kumwe kuvuga abamedi ukwa kabiri kukavuga abaperesi kandi iyi nyamaswa ngo yari itambitse imbaveshatu mu mikaka yayo bivuga ibihugu bitatu abamedi n'abaperesi bafashe kimwe bakita Libiya ikindi bakita Egiputa ikindi bakita Babuloni niyo migi yari ikomeye ku isi mu icyo gihe reka mumva handi ubwami bwa Medi n'abaperesi bwanditse ha gatatu ingoma y'abamedi n'abaperesi yanditse ahantu hatatu muri bibiliya muri Daniel igice cya kabiri igituza n'amaboko by'ifeza muri Daniel igice cya karindwi idubu yegutse uruhande rumwe no muri Daniel igice cya munani reka mumve mu mwaka wa gatatu umwami Berusha azara ari ku ngoma jyewe Danieli neretswe ibyikurikira ibyo neretswe ubwa mbere nyerekwa ibyo nagira ngo ndi ibwami Shushani mu gihugu cya Elamu ariko ubwo nabyerekwaga nari ku ruzi Urayi n'ubu yamaso mbona imfizi y'intama ifite amahembe abiri rimwe ryasumbaga irindi kandi rirerire n'iryo ryaherukaga kumera iyi mfizi y'intama y'amahembe abiri ivuga ubwami bwa Medi n'abaperesi ihembe rimwe rivuga abamedi rya kabiri kavuga abaperesi irirerire rero rivuga abaperesi kuko aribo bakomokaga mu mwami no kuvuga ngo abamedi n'abaperesi bayoboye isi guhera muri 539 baragenda bageza muri 331 ingoma y'abamedi n'abaperesi irahanguka haza ubwami rero bwa gatatu bwayoboye isi bwanditse muri Daniel igice cya kabiri murongo wa 9 kandi hazaba ubundi bwami bwa gatatu bw'imiringa butegeka isi yose Daniel igice cya karindwi umurongo wa 6 hanyuma ibyo mbona indi nyamaswa isa n'ingwe iyo nayo ni ya gatatu nkuko buriya bwami nabwo ari ubwa gatatu ku mugongo wayo yari ifite amababa 4 asa n'ay'igisiga hanyuma y'ibyo mbona indi nyamaswa asa n'ay'igisiga kandi yari ifite imitwe 4 ihabwa ubutwari ubwo rero ni ubwami bwabo bita abagiriki bwayoboye isi iyo ngwe ifite imitwe ine n'amababa nk'ay'igisiga ivuga ubwami bwabo bita abagiriki ndetse inda n'ibibero by'umuringa ku gishushanyo nabyo bivuga ubwami bw'abagiriki ariko reka dusome nanone ubwami bw'abagiriki muri Daniel igice cya 8 igice cya 8 uvuye kuri ya mfizi ya sekuru ya mfizi y'intama narimba bwereka mumve itungo rindi rikurikiraho igice cya 8 umurongo wa 5 nk'ibyitegereza mbona haje sekurume y'ihene yaramaze kubona imfizi y'intama y'amahembe abiri rimwe risumba irindi kandi rirerire ari ryo riheruka kumera amaze kubona iyo mfizi y'intama y'amahembe abiri reka mwumve icyo yabonye kindi nk'ibyitegereza mbona haje isekurume y'ihene iturutse iburengerazuba igenda idakoze amaguru hasi kandi ku irisi yose kandi iyo sekurume y'ihene yari ifite ihembe rigaragara cyane hagati y'amaso yayo nuko itera ya mfizi y'intama nari nabonye
y'amahembe abiri nari nabonye ihagaze ku ruzi iyivudukira ifite uburakari bukaze mbona yegera iyo mfizi y'intama irayisekura irayirakarira irayisekura iyivuna ayo mahembe yombi ya mfizi y'intama ntiyari ifite imbaraga zo kwihagarara imbere ahubwo iyo sekurume y'ihene iyikubita hasi irayisira ibanga ntihabone kubasha gukiza iyo mfizi y'intama imbaraga za ya sekurume y'ihene abantu bamwe ubu ndimo ndavuga ururimi rutumvikana keri wacu hari igihe habaga havuyemo ibintu byose haba hagiye kujyamo amakuru mu gifaransa bakatubwira bati ngaho ni muzimye radio amabuye arashirira ubusa ngamabuye arashirira ubusa ariko ntabwo amabuye abashirira ubusa reka mbabwire ibintu biri byanditse muri Daniel igice cya munani handitse imfizi y'intama y'amahembe abiri ivuga ubwami bw'abamedi n'abaperesi ahembe rimwe rivuga abamedi irindi rikavuga abaperesi ayo mahembe abiri rimwe ryasumbaga irindi irirerire niryo ryari abaperesi kuko aribo bakomokwaga mu mwami bimeze nka yadu bifite impande ebyiri ariko uruhande rumwe rukaba ari rwo rwegutse bimeze nka ya gituza n'amaboko by'ifeza aho ukoko kumwe kuvuga ababedu kwa kabiri kukavuga abaperesi ariko iyo urebye munsi iyo mfizi y'intama ubona isekurume y'ihene ifite ihembe rigaragara hagati ya maso yayo yarajise kure ya mfizi y'intama iyivuna ya mahembe yombi nukuneshwa kw'abamedi n'abaperesi baneshejwe n'abo bita abagiriki iryo hembe rigaragara hagati y'amaso y'imfizi y'isekurume y'ihene ni umwami wa mbere w'abagiriki bamwita Alexander mukuru ariko reka wumve ngo igihe yari imaze kunesha kuvuna ya mahembe abiri ya mfizi y'intama rya hembe ryagaragaraga naryo ryaje kuvunika mu cyimbo cyaryo hamera amahembe ane ntabwo mwabisomye reka mbisome isekurume ihe nigira imbaraga nyinshi umurongo wa munani cyane imaze gukomera iryo hembe rinini riravunika ni ugupfa k'uwo bita Alexander mukuru ariko umva mu cyimbo cyaryo hamera andi mahembe ane ayo mahemba ne yameze avuga kimwe n'iyi mitwe ine bivuga abagabo bane bigabanyije ubwami bwo bita Alexander amaze gupfa amazina yabo bagabo bane umwe bamwita Lysimakusi undi bamwita Serekusi undi bamwita Cassandre undi bamwita Ptolemy abo bagabo bane bagereranywa n'imitwe ine kandi bagereranywa n'amahemba ne yameze irya mbere rimaze kuvunika nibo baje kuyobora ubugiriki kuko Alexander yafashe isi mu myaka 8 ayifata afite imyaka 32 ari umusore yiyahuje inzoga kandi yapfuye urupfu rubi cyane maze abagaba bane baraza bafata ubwami bwe iriya sekurume y'ihene yarajitera iriya mfizi na isekurume y'ihene yarajitera ya mfizi intama y'amahembe abiri iyivuna ayo mahembe yombi ariko nayo imaze gukomera ihembe ryayo riravunika mu cyimbo cyaryo hamera ane ubwami bw'abagiriki rero Alexander mukuru n'ingabo ze zanyuraga no mu muriro ntacyo zatinyaga abagabo bane bigabanyije ubwami bwe n'uwo bita Lysimakusi Serekusi Cassandre na Ptolemy kandi iyo tuvuze igituza n'amaboko inda n'ibibero by'umuringa bivuga kimwe n'ingwe ifite imitwe ine ndetse bivuga kimwe n'isekurume y'ihene ifite ihembe rigaragara ryaje kuvunika mu cyimbo cyaryo hakamera amahembe ane mwumvise ibintu bitatu bivuga kimwe bwatangiye kuyobora isi muri 331 burangiza mu 168 busimburwa n'ubwami bwa kane bwitwa abaromani reka twumve ibyabwo ariko ubwami bwa kane buzakomera nk'icyuma amaguru y'icyo gishushanyo yari icyuma avuga ubwami bwa kane bwayoboye isi n'ubwami bw'aba bita kandi bugereranywa n'inyamaswa nanone itarabonewe izina ya kane yanditse muri iryo somo ivuga ngo hanyuma y'ibyo nitegereje mu byo neretswe n'injoro mbona inyamaswa ya kane iteye ubwoba y'inyamaboko n'imbaraga nyinshi cyane yari ifite imikaka minini y'ibyuma iconshomera ibintu irabimenagura ibisigaye bisiribangisha amajanja yayo ariko kandi yari ifite itandukaniro n'izindi nyamaswa zose zayibanjirije kandi yari ifite amahembe cumi iyo nyamaswa ya kane iteye ubwoba y'inyamaboko ivuga kimwe n'amaguru y'ibyuma amenagura ibintu ngo ubwami bwa kane buzakomera nk'icyuma n'ubwami bw'ubwo bita abaroma bwari buyobowe n'umugabo wubatse umujyi wa roma bamwita romirisi kandi buri mwami wese w'i roma yabaga yitwa kayizari nababwiye ko yesu yavutse ku ngoma y'abaroma
ubu bwami bwatangiye kuyobora isi guhera mu 168 mbere yuko Yesu avuka buragenda bugeza muri rimwe. Yesu yavutse ku ngoma y'Abaroma kuko yavutse ku ngoma y'uwo bita Kaisar Auguste, kandi ingoma y'Abaroma niyo yise Yesu kuko yapfuye ku ngoma y'uwo bita Pontio Pilato. Ariko ingoma y'Abaroma muri 476 nyuma yuko Yesu avuka yarahangutse. Isimburwa n'iki? Isimburwa n'icyo bita amana 10 ku gishushanyo cyangwa amahembe 10 ku nyamaswa. Amahembe 10 kuri iyi nyamaswa n'amana 10 ku gishushanyo Nebukadinezari yarose bivuga ikintu kimwe. Bivuga ubwami bwatangiye kuyobora isi igihe Roma yari ihangutse. Hari amamane yayoboye isi yose kandi niyo yonyine yayoboye isi. Ubwa mbere nubwo bita Ababuloni, ubwa kabiri nubwo bita Medi n'Abaperesi, ubwa gatatu nubwo bita Abagiriki, ubwa kane nubwo bita Abaroma. Ariko igihe Roma yari irimo iyobora isi, amami y'i Burayi yatangiye gusaba ubwigenge, maze Abataliyani barabubona, Abadage barabubona, Abasuwisi barabubona, Abaholandi barabubona. Ayo mami 10 yahise yikura mu bubata bw'Abaroma, maze hatangira kuyobora amana 10 cyangwa amahembe 10, maze ntihongera kugira umuntu wongera kuyobora isi ari umwe. Byavuzwe kugishushanya baravuze ngo nkuko ibyuma bidashobora gufatanya n'ibumba, niko nta muntu uzongera kuyobora isi nk'uyobora umuntu umwe. Ahubwo nkuko mu Rwanda twabonye ubwigenge tukava mu bubata mu 1962, niko buri bwami bw'i Burayi bufite itariki bwaboneyeho ubwigenge buvuye mu bubata bw'Abaroma, aho Roma yari ihagaritse kuyobora isi muri 176 Yesu yaravutse. Ababyumva bazabisoma mu mateka y'isi bazabisangamo. Uwo rero no bita Kaisari umuroma, kandi iyo nyamaswa ivuga kimwe n'amaguru y'ibyuma byose bivuga ingoma y'Abaroma. Yatangiye kuyobora isi mu 168 ihanguka muri 476, hakurikiraho amana 10 abari yatangira kuyobora, ndetse hakurikiraho n'amahembe 10 nanone mu nyamaswa. Ni ibintu tugenda tugereranya muri iki gice, ibivuga gutya muri kiriya bikavuga gutya, nanone amahembe 10 n'amana 10 bitangira kuyobora ubwo ingoma y'Abaroma ibirahangutse. Byaje kugenda bite rero? Kandi nkuko wabonye ibirenge n'amano ari igice kibumba cy'umubumbyi n'igice cy'ibyuma, niko ubwo bwoko buzigabanyamo, kandi niko bazivanga n'urubyaro rw'abantu ariko ntibazafatana. Nkuko ibyuma bitavanga n'ibumba, ngabo rero amami y'i Burayi yatangiye gusaba ubwigenge, ari nagereranywa n'amana 10 ku gishushanyo, ari nagereranywa n'amahembe 10. Hari n'amazina bitwaga icyo gihe ari nayo bitwa atariyo bitwa uyu munsi. Hari abo bitaga abangarasaksoni, hari abafranki aribo bafaransa, abaromani, abalombardi, reka mwumve uko bagiye bitwa. Kandi ayo mahembe 10 muri ubwo bwami nyine, amana 10 n'amahembe 10 bivuga kimwe, muri ubwo bwami hazakomoka abami 10. Ngabo rero ni abaramani aribo badage, ababurugundi aribo basuwisi, abafranki aribo bafaransa, abalombardi aribo bataliyane, abasaksoni aribo bongereza, abasuwevi aribo portugale, abasivigoti aribo b'espanyoro, ndetse harimo nabo bita abaheruri, abavandari n'abastorogoti. Abo ngabo ni amahembe 3 yakuwemo igihe hameraga gahembe gatoya. Sinzi abatabyumva ari bo byihanganire. Hari abagerageje kuyobora isi rero, mu gihe Imana yari yavuze ko nyuma y'ayo mamane nta wundi muntu uzongera kuyobora isi keretse ubwami butegeko bugereranywa n'ibuye bwa Yesu. Abagerageje kuyobora nibande bikabananira? Tuzobita Charlemagne yaragerageje biranga, tuzobita Karoli wa gatanu yaragerageje biranga, tuzo bita Louis wa 14, Napoleon wo bita Kaisari, ndetse n'uwo bita Hitler. Aba bantu bagerageje gushaka uburyo bayobora isi kugira ngo barebe yuko bakongera kuyobora nk'uko Nebukadinezari yayiyoboye, barebe ko bayobora nk'uko Kuro yayiyoboye, barebe ko bayobora nk'uko Alexander Mukuru yayiyoboye. Ariko Bibiliya yaravugaga ngo nta muntu uzongera kuyobora isi keretse ubwami bwa Kristo nibwo buzongera gukwira isi yose. Ibi bintu rero na amateka y'ibyabaye, ariko kandi afite icyo avuga cy'ibyo dutegereje imbere uko bizagenda.
njya nibuka yuko igihe intambara ya mbere y'isi yose yari irangiye hagiyeho umuryango bita Sedeni ngo urebe uko washyira abantu hamwe bahurize hamwe ariko ntibyashoboka. Intambara ya kabiri y'isi yose irangiye hagiyeho umuryango bita Oni ngo irebe yuko washyira isi yose hamwe ariko birananirana. Aba bahitireri bari ingabo zikomeza abadage bakoze uko bashoboye kose. Intambara ya kabiri y'isi yose irangiye ariko birananirana kuyobora isi yose keretse ubwami bwa Kristo nibwo buzongera kuyobora isi yose. Ubwami bwayoboye isi nubwo ubutarayiyoboye ntibwayiyoboye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntabwo ziyobora isi yose n'umuryango w'abibumbye ntabwo iyobora. Icyo nababwira ni iki? Babuloni yari igihangange igereranywa n'umutwe w'izahabu ikagereranywa n'inyamaswa y'inkazi yitwa intare ariko ibyayo muri 539 byararangiye maze irahanguka. Abamedi n'abaperesi bari igihangange bafashe isi bitabagoye cyane kandi bagereranywa n'igituza n'amaboko by'ifeza bagereranywa n'idubu yegutse uruhande rumwe itambitse imbavu eshatu mu mikaka yayo bagereranywa n'imfizi y'intama ifite amahembe abiri rimwe risumba irindi irirerira ryo riheruka kumera. Ariko nubwo bakomeye cyane muri 331 abo bita abamedi n'abaperesi ibyabo byagenje gute byararangiye barahanguka. Abagiriki bafashe isi mu myaka 8 gusa. Alexander mukuru ari umugabo w'igihangange urwana abantu bose bakamwumvira. Ubwo bwami bugereranywa n'inda n'ibibero by'umuringa bukagereranywa n'inyamaswa ifite amabanga y'igisiga ifite imitwe ine y'ingwe kandi bukagereranywa n'icyo bita isekurume y'ihene ifite ihembe rigaragara hagati y'amaso yayo iryo hembe rikaza kuvunika mu kimbo cyaryo hakamera amahembe ane. Nubwo bwakomeye cyane abagiriki mwijana na 68 ingoma y'abagiriki yagenjeje ite yarahangutse maze ingoma y'abaroma yicara ku ntebe abakayizari baratangira barayobora baratangira bafata ijambo bicisha abantu iryaguye. Ubwo bwami bugereranywa n'amaguru y'ibyuma bukagereranywa n'inyamaswa ya kanitagira izina ifite imikaka y'ibyuma iconshomera ibintu ibindi kabimanegura. Nubwo arikomeye cyane mwijana na 60 muri 770 muri 776 nyuma y'uko yasavuka ingoma y'abaroma yagenjeje ite yararangiye maze amami icumi atangira kuyobora isi. Abadage, Abafaransa, Abasuwisi, Abaholandi batangira kuyobora isi aho nta muntu wakongera kuyobora isi ari umwe. Ariko mbese ni iki cyaba cyiteguwe vuba aha ngaha? Icyaba cyiteguwe kirakomeye. Iyo dusomye muri Danieli igice cya kabiri reka mwumve ikintu cyiteguwe. Simvuze byinshi wenda ku nyamaswa ya kane ariko icyo navuga ku nyamaswa ya kane ni iki? Nuko dushatse kumenya ubwiru bwayo hari icyo Bibiliya ibivugaho ku murongo wa 23 w'igice cya karindwi maze wawundi arambwira ati iyo nyamaswa ya kane izaba ubwami bwa kane ku isi kandi buzaba budasa n'ubundi bwami bwose buzaconshoma isi yose buyisiribange buyimenagure kandi muri ubwo bwami hazakomokamo abami icumi hanyuma yabo hazaza undi mwami ariko we ntazaba asa n'abo ba mbere kandi azanesha abami batatu. Ibyo twabibonye ni ukuza k'ubwami bwaje mu bundi buryo bwaje mu rwego rw'iyobokamana nubwo bitaga ubwami bw'i Roma cyangwa se ubwami bwakoreraga i Vatikani. Ubwami bwaje mu buryo bw'ubupapa bwanesheje abami batatu nabo bita abavandara abaheruri n'abastorogoti kandi uko Bibiliya yari yabivuze ku ihembe ryameze mu kimbo cyaryo hagakurwa tatu niko byagenze. Uwo mwami rero uzaza hanyuma udasa n'abandi ni uzavuga ibyo kugomera isumba byose azarenganya abera bisumba byose kandi azigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko bizarekerwa mu maboko ye kugeza aho ibihe n'igice kigiye bizagenza gute bizashirira. Igihe Danieli yerekwaga iby'iryo hembe ryameze rikanesha amahembe atatu ariryo rihagaze mu rwego rw'ubuyobozi bw'itorero ry'i Roma aribwo bupapa havuga yuko ngo yabonye kw'iryo hembe amaso. Nitegereje mu mahembe mbona muri ryo hameze irindi hembe ritoya imbere yaryo hakurwa amahembe atatu mu yari asanzwe kandi kuri iryo hembe mbona hamasa asa n'ay'umuntu n'akanwa kavuga ibikomeye. Reka mbabwire ibikomeye ako kanwa kavuze maze mbona iryo hembe rirwanya bera ryenda kubanesha niwe uzavuga ibyo kugomera isumba byose nkuko barimo barisobanura nyine. Iryo hembe niwe uzavuga ibyo kugomera isumba byose azarenganya bera bisumba byose
kandi azigira inama zo guhindura ibihe n'iki n'amategeko bizarekerwa mu maboko ye kugeza igihe n'ibihe n'igice cy'igihe bizashirira. Ibyo rero byarabaye kandi uko byagenze nuko ako karengane kabaye imyaka 1260 itorero ry'i Roma ririmo rirenganya abo bitaga abaprotestanti. Abo baprotestanti bagiye bahunga nibo bavumbuye umugabane wa Amerika, kandi burya Amerika ituwe n'abaprotestanti. Cyaraziraga yuko kiriziya yubakwa muri Amerika, ariko ubuhanuzi buvuga yuko umunsi ubuprotestanti buzarenza umworera ikiba inyanja butandukanyaga n'uburoma, maze rwose ibintu byabaye byose ikabitesha agaciro, izina ryayo niryongere kugira icyo risoba. Ubundi protestanti riva ku nshinga y'igifaransa yitwa proteste, bivuga kuhakana cyangwa kurwanya, kutemera. Ariko ngo umunsi bazemera ibyo batemeraga, ibyo bemeraga bakabihakana, muzamenye ko Yesu agiye kugaruka, kandi muzamenye ko ari hafi cyane. Nuko ku ngoma z'abo bami Imana yo mu ijuru izima ku bwami bwayo, buzaba budasumba ubundi bwami bwose, buzanesha kandi ubutware bwabwo ntibuzazungurwa n'irindi shyanga, ahubwo buzamenagura ubwo bwami bwose busembeho, kandi buzabaho iteka ryose. Ubu nibwo busobanuro bw'inzozi nibuye wabonye ryavuye ku musozi ritarimbuwe n'intoki, niko uwo bita Daniyeli yabwiye Nebukadinezari. Ingoma y'Abaroma rero icyo yakoze nako ubwami bw'i Roma ya Gikristo, nuko bwakoze biriya bintu byanditse muri ya somo, bwahinduye bihe n'amategeko. Niyo impamvu uyu munsi abantu bahita kuwa gatanu, ukibazaho babisomye bikakuyobera, kandi niyo wabakosorejo bazabyita kuwa gatanu. Muzafata umunsi Bibiliya yita kuwa mbere, mwebwe muhita ku cyumweru. Muri Bibiliya nta munsi ubamwe witwa ku cyumweru. Muzajye mwitangiriro niho handitse iminsi. Ku munsi wa mbere Imana yaremye umucyo, buragora burakiwita umunsi wa mbere. Kuwa kabiri irema icyo bita isanzure, buragora buracyawita umunsi wa kabiri. Kuwa gatatu Imana irema ubutaka, iteranyirije amazi yo munsi y'isanzure hamwe, buragora burakiwita wa gatatu. Ku munsi wa kane irema ibiva bitatu, buragora buracyawita umunsi wa kane. Kuwa gatanu irema ibimera, buragora buracyawita umunsi wa gatanu. Kuwa gatandatu irema inyamaswa z'imigeri, irema n'umuntu, buragora buracyawita wa gatandatu. Kuwa karindwi iraruhuka, ku cyumweru hariye. Iminsi yose ibamo icyo bita ikinyazina nyamubaro. Iyo bavuze kuwa kabiri ni kabiri, kuwa gatatu ni gatatu, kuwa gatandatu ni gataratu, kuwa karindwi ni karindwi. Ibyerekeranye no ku cyumweru habamo icyo bita ntera ngenera, ibamo kugira ikintu umweru. Ntabwo ari abantu bose cyakora bapfa kubyumva. Habamo icyo gufata ikintu ukagihindura umweru, cyari nk'umukara ukakigira umweru. Uwo munsi abantu bita ku cyumweru bazawita uko Bibiliya iwita kuwa mbere. Baza uwo bitaga kuwa mbere uzaba ari kuwa kabiri, uwo bitaga kuwa kabiri uzaba ari kuwa gatatu, bazagera uyu munsi ita kuwa gatandatu. Ariko si byo bakora babikuye hehe? Byari byarahanuwe mbere y'igihe na Bibiliya yuko hari umuntu uzigira inama zo guhindura ibihe, agahindura n'amategeko. Ubu n'amategeko yarahinduwe, n'ibihe byarahinduwe, ariko reka dubitegereze ubwo ari iby'Imana bahinduye. Wa mugani zirwanirira, ntawe ufite umwanya wo kwirwanirira, ni Imana izirwaniriri. Icyo nagira ngo mbabwire nuko ibyahanuwe byose byasohoye, byaba guhindura ibihe byarabaye. Niyo mpamvu uyu munsi babara abantu babara mu buryo butari bwo, kandi igihe Bibiliya yari itarahindurwa mu buryo bw'ibihe, umwaka wose wagiraga iminsi 366, kwezi kose kwagiraga iminsi 30, nta kwagiraga 31, nta kwagiraga 28. Ariko abantu baravuga ubundi muri gahunda ya Bibiliya umunsi utangira izuba rirenze ukarangira rirenze, buragoroba buracya, uwo ni umunsi. Ariko muri gahunda y'abantu baravuze ngo ni saa sita z'ijoro. Ibuye ryamenaguye ibyuma n'imiringa n'ibumba n'ifeza n'izahabu. Nuko Imana ikomeye yahishuriye umwami bizabaho mu bihe bizaza, kandi izo nzozi n'izi n'iz'ukuri no gusobanurwa kwayo ntiguhinyurwa. Ubwami bw'isi bubaye ubw'umwami wacu, kandi azahora ku ngoma iteka ryose. Niwe ugereranywa na ririya buye. Nababwiye ko ahantu hose handitse muri Bibiliya havuga ibuye riba rivuga Kristo. Nibyo? Ni mu mwegere niwe buye ryanzwe n'abantu, ubwo ni Kristo. Igihe bita Dawidi yari arimo arwana na Goliyati, yafashe ikirere agishyiramo ibuye. Burya ntabwo ikirere ari cyo cyishe Goliyati, ahubwo ibuye ni ryo ryishe nde. Icyo kirere cyari gihagarariye Dawidi, cyari gihagaze mu mwanya wa Dawidi. Burya nubwo ikirere ari ikinyantege nkeya, ariko iyo kimaze kujyamo ibuye Goliyati arapfa. Niko bigenda. Iryo buye ryagiye mu kirere rivuga Dawidi, rivuga Yesu, kandi kirere ryagiyemo kivuga Dawidi. Niyo mpamvu niri buye ryanditse aha rivuga Kristo. Ndetse
Yesu yigeze avuga amagambo akomeye igihe yari arimo avuga umugani w'abantu bimyuru shebuje uruzabibu rwe, yababwiye amagambo akomeye ati nuko umuntu uzagwira iryo buye rizamumenagura, ariko uw'iryo buye wese rizagwira rizamusya rimugira ivu. Yesu agiye kuzagaruka ameze nk'ibuye rigiye kuzagwira igishushanyo, ntabwo rizagwira igishushanyo gusa, ahubwo rizagwira n'abandi bantu ribahindura ivu nk'uko ryaguriye igishushanyo kigahinduka ivu ndetse kigatumuka. Iryo somo yavuga ngo uzagwira iryo buye nibyo byiza, kuko yamenagurika imico ye mibi ariko atari gwira iryo buye ryo ryazamugwira nk'uko ryagwira igishushanyo rikamuhindura ivu. Agiye kuzaza hashagawe n'abamarayika, kandi uko byanditswe ni gute? Nuko abamarayika babwiye abigishwa bati uko mumubonye agenda niko muzabona agenza ate. Uko yagiye rero nuko yazamutse igicu kikamukingiriza, niko byanditse mu butumwa mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere ngo nuko akizamuka igicu kigenza gute? Uko zagaruka nanone biravuga ngo dorarazana n'iki? Kuko uko yagiye ariko zagaruka, niba yaragiye ibicu bikamukingiriza nazagaruka azagarukana n'ibicu. Uko bizagenda rero nguku nuko ibyanditswe bitubwira neza yuko igihe Yesu yarashinguye ikirenge mu isi agiye mu ijuru ngo abamarayika bose bari bavuye mu ijuru baje kumwakira, nibyo bigereranywa n'igicu cyamukingirije ngo kandi igihe azagaruka n'ubundi ngo azaza abamarayika bose bashije mu ijuru baje gutwara umugeni, nicyo gicu azazana nacyo. Kuko uko yagiye ariko azagenza ate? Yagiye igicu kiramukingiriza nanagaruka azazana n'ibicu. Ibyanditswe ntibibeshya, niko bizagenda. None se Yesu agiye kuzagaruka ameze nk'ibuye rifite abantu bariguyeho imico yabo igashenjagurika bagahabwa imico myiza, kandi azaza ameze nk'ibuye rizaza rigwiriye abantu kugwirira abantu batigeze bazana imico yabo kuri rutare ngo ishanjaguritse bahabwe imico myiza. Mbese umuntu azaba ari mu ruhe ruhandi. Reka ne kuvuga ibintu byinshi, ariko buriya uriya ni Yesu usanuteza ibiganza abwira abantu yuko ibyahanuwe byose byasohoye. Ingoma y'Abaroma yarahangutse, y'Abamedi n'Abaperesi yarahangutse, y'Abagiriki yarahangutse, y'Ibabuloni yarahangutse. Uyu munsi tugeze ku mano y'igishushanyo, ndetse uyu munsi tugeze ku nyamaswa enye ariko ku mutwe wayo aho harimo hayobora amahembe cumi, tugeze no ku birenge by'igishushanyo ariho aho harimo hayobora amani cumi, aho nta muntu wakongera kuyobora isi yose nk'uyobora umuntu umwe, aho dutegereje Kristo kagiye kuzagaruka maze iryo buye rigakubita ku birenge, kuko bizasanga Ibabuloni yarahangutse, buzasanga Amedi n'Abaperesi byararangiye, buzasanga Abagiriki byararangiye, buzasanga Abaromani byararangiye, bizasanga hari ingoma yo ku birenge. Niyo mpamvu iryo buye ryakubise ku birenge by'icyo gishushanyo. Birakwiriye rero ko umuntu wese atekereza kuho amateka ageze, kandi akibaza uko yatunganya hazaza he neza ngo ejo atazasanga abuze ibyo yari yiringiye kuzabona, ngo ejo atazasanga abuze ahagana, kandi Imana yaramuteguriye aheza ikabitangira n'ibyangombwa byose. Reka rero muri uyu mugoroba mwiza wo gutangira isabato, wo kwibuka yuko Imana yaremye mu minsi itaratu kuwa karindwi ikaruhuka, wo kwibuka yuko yatubwiye ngo namwe mujye mukora imirimo yanyu mu minsi itaratu ari kuwa karindwi mujye muruhuka, reka dushime Imana ko ibyo byose yabikoze kubw'ubuntu bwayo, kandi ikabisiga mu isi mu ijambo ryayo ngo tuzabisome bizatuyobore. Dusaba Imana ngo umwuka wayo utuyobore, kandi natwe twemere kuyoboka no kugendera mu nzira z'Imana. Ndabibifuriza muri uyu mugoroba, nanjye mbyifuriza ngo Imana yacu ibiduhe kubw'ubuntu bwayo mu izina rya Yesu.